Kuva muri Werurwe 2020 ubwo icyorezo cya COVID-19 cyageraga mu Rwanda, ubukungu bw'igihugu bwasubiye inyuma ku rwego rukomeye kuko bwagabanutseho 3.4% mu mwaka ushize. Iri hungabana ryageze no ku rwego rw'amabanki kuko ikigero cy'inguzanyo zitishyurwa neza cyazamutse, nubwo Banki Nkuru y'u Rwanda yashyizeho ingamba zatuma urwego rw'amabanki muri rusange rutazahara kurushaho. Banki ya Kigali ari nayo banki nini mu Rwanda n'umutungo urenga miliyari y'amadolari yakoze iyo bwabaga mu kurushaho gufasha abakiriya bayo bagezweho n'ingaruka z'icyorezo cya coronavirus. Iyi banki nayirutse guhabwa igihembo n'ikigo Global Finance nka banki nziza mu Rwanda, yavuguruye amasezerano y'inguzanyo angana na 45% by'inguzanyo yari yaratanze, bituma abakiriya bayo bakomeza ibikorwa by'iterambere muri ibi bihe bigoye by'icyorezo. Mu kiganiro na Igihe, Umuyobozi Mukuru wa Banki ya Kigali Dr. Diane Karusisi yasobanuye ingaruka icyorezo cya COVID-19 cyagize kuri banki ayobora kuva muri 2016, uburyo yafashije abakiriya bayo muri ibi bihe ndetse n'imigambi bafite mu bihe biri imbere izatuma BK ikomeza kuba ku isonga nka banki nziza mu Rwanda. N'ibibazo byinshi abakiriya bacu benshi ntibashoboye kwishyura, ariko icyo twakoze ni ukubaba hafi abakiriya bacu, kureba ukuntu twabafasha ku buryo icyo gihe bagicamo bagihitamo nta bibazo binini cyane. Ariko nk'umwihariko wa BK ni banki nini, dufite abashoramari bashoyemo imari ifatika ku buryo iyo capital niyo twibandaho kugira ngo dutange serivisi. Iyo capital ari nini nk'iya BK kuko dukora na business mu gihugu cyose, dufite na liquidity, hari n'amafaranga byatumye dushobora kohereza abakiriya bacu byihuse. Nk'uko nabivugaga, n'ubwitange bw'abantu ni ngombwa. Iyo turi mu bibazo abantu bagakomeza kwitanga kugira ngo abakiriya babone service, ni ibintu bituma business yacu yunguka. Ariko iyo ureba targets twari dufite muri mwaka utaha, umwaka ushize wa 2020 twagomba kugera kuri miliyari hafi 50, ariko mubona ko twageze kuri miliyari 38. Mvuga ko iyo target ntabwo twayigezeho, cyane cyane iyo ureba business twakoze umwaka ushize ni business zo gufasha ubucuruzi na Leta y'u Rwanda kugira ngo serivisi ikomeze zitangwe. Iyo ndeba business nini twakoze umwaka ushize ni gufatanya n'abacuruzi bakoraga muri mu kubaka amashuri. Muzi ko Leta yubatse amashuri, ibyumba by'amashuri birenze 2020, twabigizemo uruhare. Abakiriya bacu benshi babonye ayo ma contract, nibyo byatumye dukomeza kugira inyungu, nubwo rwose atari inyungu twifuzaga umwaka ushize. Ubushobozi ku buryo bwa capital no mu buryo bwa liquidity burahari, nicyo na kwizeza abakiriya bacu bashobora gukomeza kutugana. Musiko Leta yashyizeho gahunda yo kuzahura ubukungu muri mu bwubatsi no mu nganda, ni ibintu twishimira kuko n'abakiriya bacu babiboneramo amahirwe, kandi tuzakomeza tubafashe kugira ngo bagere kuri izo ntego. Icyo dushaka ni uko mu myaka iri imbere ibintu byinshi abanyarwanda bakoresha bizaba bikorerwa mu Rwanda, ahubwo tukanasagura amasoko yo muri region ku buryo ubukungu bwacu bwakomeza gutera imbere n'abantu bakabona akazi natwe tukunguka. Risk irahari, ahubwo ikikwiyongera iyo tugeranije n'uko byari bimeze muri 2019, iriyongera. Hari sekta zimwe na zimwe tubona ko zahungabanye cyane, nko ku mahoteli, nk'abantu bafite amazu y'ubucuruzi nabo barahungabanye cyane. Obviously ama restaurant n'utubare, iyo sekta yose yarahungabanye cyane. Hari ibyo Leta yashyizeho bifasha nka iriya Economic Recovery Fund, twashoboye kwigeza ku bakiriya bacu benshi kugira ngo turebe niba imyaka ibiri bakomeza gukora business. Ariko hari n'ikintu grant twabonye ya KfW y'Abadage duha abakiriya bacu
bashoboye kuguma bakora kugira ngo bakomeze guhemba abantu nubwo bwose trésorerie yabo cyangwa cash flow zabo zitabemerera guhemba abantu ni ibintu byatumye abacuruzi bakomeza gukora nubwo ibintu bitoroshye ariko iyo ureba muri rusange ikintu leta y'u Rwanda yitwaye muri ibi bihe bikomeye n'ukuntu muri kuri plan sanitaire Covid mu Rwanda isa nkaho yagabanutse cyane dufite icyizere ko mu mezi ari imbere ibintu bizagaruka mu buryo ku byo business izongera kuzamuka kandi ntabwo ari icyizere gusa kiraho ngaho ni ibintu tubona na programme leta igenda ishyiraho kugira ngo ubukungu bwacu bwongere buzamuke ngo bigiye kugera kuri ku kigero cya 8% ni ibintu duheruka kera cyane ariko nanone tukizera ko abo ba client atari aba client bananiwe ni ibibazo gusabya bya cash flows bafite muri iki gihe ako tuzi ko mu minsi iri imbere ibintu bizongera bikajya mu buryo so icya mbere iyo tugiye muri crisis yo ku rwego global hanyuma abanyamigabane bashoramari bakabona ko banki yakomeje kwitwara neza gutanga service ni ikintu bakwishimira cyangwa babona ko kuko hari ibindi izindi sectors zavuye no muri business utwe turacyahagaze turacyakomeye ibintu abashoramari bakwishimira kuri dividend kuko turacyari muri crisis hari amabwiriza dufite kudatanga dividend ku bashoramari ariko icyo tubizeza nuko aya mafaranga barayibikiye ibintu nibyongera kujya mu buryo tukava muri crisis bazabona izo dividend mu buryo wenda babona na prices kuri stock market ziyongera twarabibonye cyane muri iminsi ya nyuma tumaze ku publishing results zacu igiciro cy'imigabane ya BK yizamuka cyane mu isoko rya Nairobi byereka ko abantu abashoramari bacu bafite icyizere babona ko banki yabo ihagaze neza kandi yunguka neza so ntabwo duteganya gutanga dividend kugira ngo aya mafaranga yose agume muri ni nka reserve twibikiye n'abashoramari bibikiye ku buryo wenda umwaka utaha ibintu byamaze gusubira mu buryo tudashobora kuyatanga muri dividend cyangwa mu bundi buryo nibyo koko tugira ibihembo byinshi n'igihembo giherutse cya Global Finance nka banki ya mbere mu Rwanda ni ibintu twishimira icyo navuga ku mwihariko ubundi n'abantu ni abakozi bo muri BK dufite abantu bitanga abantu bafite ubumenyi kandi no mu bihe bitoroshye bakomeje kwitanga ku buryo abakiriya bacu bakomeza kugira serivisi nziza ni ibintu tubashimira iteka ariko kugira ngo n'ibyo bihembo bitazaba ibihembo by'umwaka gusa bikazakomeza kubaho tugomba kongera kubashyiramo ubumenyi kugira ngo no mu myaka iri imbere ibyo bihembo bizaze muri BK ni ibintu twishimira ubona ko ari opportunity ahubwo tubona ko twuzuzanya kuko iyo ureba mu myaka iri imbere serivisi zose zizajya zitangwa kuri telefoni ubungubu kera mu myaka icumi ishize telefone twayikoreshaga gusa guhamagara ubungubu umuntu ushaka serivisi z'irembo ajya kuri telefone umuntu ushaka serivisi yo kumva umuziki ajya kuri telefone ushaka serivisi zose za interineti ajya kuri telefone n'ibindi ku buryo natwe uwo muyoboro wa telefone tubonamo nka opportunity ku buryo abakiriya bacu bose bafite telefone bashobora kugira serivisi byihuse bifite n'umutekano kandi batagombye kujya muri branch cyangwa kujya ahandi hantu bayishaka tubona ko ari kuzuzanya ku buryo natwe bizadufasha gucuruza kuko iyo ushobora udakeneye gusanga umuntu kugira ngo umucuruzeho serivisi yose imugeraho kuri telefone umva ko ari amahirwe kuri twebwe ni ibintu ngewe mbona bigikora
yurebye nka population y'u Rwanda abenshi n'abantu bato yewe ndi mu bantu wakuze abenshi n'abantu bato n'abantu bitabira cyane mu by'ikoranabuhanga ku buryo tubibonamo amahirwe rwose kuko no kureba ukuntu dukorana n'ayandi mabanki na n'ibindi bigo by'imari na CRB byose biri connected turi na connected na National ID Database NIDA kuryo information ku muntu tuyibona tuyibonera rimwe mu buryo bufite umutekano bigatuma dushobora gutanga service vuba urumva mu mezi ari imbere cyangwa n'imyaka iri imbere ntabwo dushaka umuntu ushaka kugura inzu agomba kuza muri banki akandika turashaka ko byose abibona akatweza byose kuri telefone muri back office ukahita turi processing bigafata nta nubwo byakagombye gufata umunsi akabona service bizatuma na turnover muri economy yiyongera kuko iyo ibintu byihuse amafaranga aragenda atangwa ava mu ntoki akajya mu yandi bigatuma n'ibikorwa byihuta tubona ko bizazana opportunities nyinshi muri economy yacu bigatuma abandi bashoramari bashora imari yabo mu bikorwa bitandukanye kuko ibintu byose byagiye bijya byihuta tubona ko ari amahirwe manini cyane mu buryo bw'abantu bose bumva ubukungu amafaranga dutangaho inguzanyo nka banki n'amafaranga tuba dukuye mu kwizigamira kw'abantu rero igihe abantu batizigamira bikwiriye kandi batizigama mu buryo bw'imyaka myinshi igihe kirekire ntabwo banki zizabona amafaranga yo gutangamo inguzanyo kuko muri ni basics za economics ni savings nizo zijya muri investment iyo abantu bazigamye amafaranga izo savings zijya muri system ya system financier ma banki hanyuma ama banki agashobora gutanga inguzanyo iyo dufite ikibazo muri ntabwo ari mu Rwanda gusa turacyafite savings iri hasi cyane kandi investment dukeneye ni nyinshi cyane iyo ureba muri economy yacu hari ibintu byinshi tugikeneye kugira ngo kubaka amazu aciriritse kubaka inganda investment zihari ni nyinshi cyane ariko amafaranga tukaba dufite make cyane ya saving so iyo desequilibre ni ituma amafaranga ahenda ku isoko iyo ureba ibyo bihugu uvuga ko byateye imbere bafite savings nyinshi cyane ni abantu bamaze imyaka ijana na cyangwa magana angahe bazigama kandi bafite savings igihe kirekire cyane bigatuma n'amafaranga ahinduka ko arahari ahagije so ikintu cyo gusavinga ni kijya mu banyarwanda kuko njyewe nemera ko umuntu wese ashobora kuzigama n'igiceri cy'ijana nakizigama ku myaka myinshi bizatuma system ibona amafaranga menshi yo gushyira mu nguzanyo kandi hari na gahunda za leta yatangije gahunda ya ejo heza uyu munsi naje muri radiyo babivuga ko ari ikintu abantu bitabira cyane cyane ko bikorerwa n'ikoranabuhanga bigatuma amafaranga aboneka amafaranga y'igihe kirekire bizatuma n'inguzanyo wenda zagenda zigabanuka ikindi kintu gituma inyungu iri hejuru ni ikiguzi ni cost yo gukora business tuvuga ko kandi ntitwemera cyane ko u Rwanda rwashyizeho uburyo bworohereje bwo kugira business ariko cost iracyari hejuru kandi naho mbona opportunity y'ikoranabuhanga kuko bizatuma cost yo gutanga business igabanuka kuko wenda mu myaka iri imbere ntabwo tuzakenera kugira ama branches 70 kuko abantu bose bazajya babona service ku telefone bizatuma na cost n'ikiguzi cyo gutanga service igabanuka hanyuma n'ikiguzi n'inyungu ku nguzanyo nayo izagenda igabanuka ni ibintu hari initiatives nyinshi iyo tuganira na leta cyangwa na central bank hari initiatives nyinshi ziriho zirashyirwaho ku buryo tuzagenda tubona cost igabanuka ariko ikindi ni no kwishyura kugira umuco wo kwishyura ku gihe ni ibintu abanyarwanda bakiga hari abantu bazagufata inguzanyo bagomba gushora wenda mu bucuruzi bwabo bagatwara bakagura ibindi bintu bakagura ibintu wenda bitabafitiye akamaro muri business bigatuma bakererwa so niyo culture nitumara kuyigeraho nibaza ko
inyungu izagenda igabanuka ariko ni ibintu bizafata igihe kirekire ntabwo ari ibintu by'umunsi cyangwa ejo. Vision yacu ni ukutanga serivisi z'imari zitandukanye kandi zuzuzanya ku buryo umuntu wese ukeneye serivisi z'imari yaza muri beka yashaka ubwishingizi akabubona, yashaka leasing akayibona, yashaka advisor cyangwa kugura imigabane ku isoko ry'imari n'imigabane akabona iyo service, yashaka technology ko nayo irakenewe akabona iyo service, yashaka inguzanyo akabona iyo service, yashaka kwizigamira akabona iyo service. Urashaka ko mbese umunyarwanda ari umuntu ku giti cye cyangwa ari business, iyo bashaka service z'imari zose zibazibonera hamwe kandi ni ibintu ubona ko ari ibintu byuzuzanya. Ku bashoramari bacu icyo babwira ni uko turashaka ko ni nka diversification, turashaka ko revenues zacu ziva muri service nyinshi ku buryo hamwe hahungabanye wenda tugize ikibazo cya NPL iri hejuru kuri bank insurance yo nta wenda nta kibazo izaba ifite ku buryo abashoramari bacu bakwizera inyungu ku migabane bashoye muri beka inyungu idahinduka cyane kubera ko twashyize imbaraga zacu muri serivisi zitandukanye. Kandi nanone iyo ureba serivisi z'imari mu Rwanda ntabwo turagera ku rwego dushaka twifuza nk'abanyarwanda, twibaza ko tugomba gukomeza gushyiramo imbaraga. Hari n'izindi serivisi wenda dutekereza ko twashyiramo kugira ngo abanyarwanda, umuntu ukora business, umuntu ushaka ku giti cye gusavinga cyangwa gukura muri mu rwego rw'umuryango, serivisi zose yazibonera muri beka. Ni ibintu natwe dutekereza mu myaka ishize twarebaga uburyo twashyiraho izindi serivisi zitandukanye z'imari ariko mu Rwanda, ariko no kureba niba twatwara ubucuruzi bwacu muri region. Ni ibintu dutekereza ariko nk'uko mubizi u Rwanda ruri mu bihugu bya mbere muri Afurika rwakira ishoramari rituruka mu mahanga, tukagira n'uburyo tuborohereza gushora imari yabo gutangira business mu Rwanda. Ntabwo ari uko bimeze mu bindi bihugu. Iyo ugiye nibaza ko twe turi ababiri mu Rwanda, turi ababiri after Mauritius muri ease of doing business. Rero kugira ngo abanyarwanda bagiye gukora business ahandi ntabwo ari ibintu byoroshye, kuko tuba tumenyereye ko ibintu byose biri well regulated, biri predictable, biri ku murongo, uvugana na leta icyo leta ikwemereye iragikora. Ntabwo ariko bimeze ahandi, cyane cyane muri ibyo bihugu wavuze, ariko ntabwo ari ibintu byagombye kudutera ubwoba, kuko niba abandi babishobora natwe twabishobora. Twebwe principe tugenderaho turavuga ngo abakiriya bacu nibo tuzakurikira. Niba dufite abakiriya bacu bagiye gushora imari ahantu, turavuga Centrafrique n'ahandi, tukabona ko ari ubucuruzi bufatika kandi tugomba kubaherekeza. Niyo principe tugenderaho ku buryo ni ibintu tuganira ku rwego rwa board, tuganira tureba ni hehe business y'abanyarwanda iriho irajya kugira ngo tubaherekeze, tukomeze tubahe iyo service bakeneye kugira ngo ubucuruzi bwabo bwaguke. Ni ibintu tuganira, ubwo nitugera ku kintu gifatika tuzabamenyesha. Nibyo koko ni ikibazo kigenda kigaruka. Iyo ureba abantu batunzwe n'ubuhinzi ni nka wenda 70%, ni nka 70% by'abanyarwanda. Ariko abantu bajya mu Rwanda ni 100%, 100%. Abantu bose bakeneye ibintu bituruka mu buhinzi. Ariko nanone iyo urebye amafaranga y'amabanki ajya mu buhinzi n'ubworozi ni nka 60%. So urabona ko hari gaps. Nacyo gituma twatangiye iyo gahunda y'ikofi dukorana na Smart Nkunganire ya BK Tech House kugira ngo tubone amakuru yo ku muhinzi, ibyo ahinga, ibyo akenera, ubutaka ahingiraho, byose ayo makuru ubu ngubu turayafite. Ni ibintu tubona ufungura computer ukajya ku muri system ukayabona. Nicyo cya mbere, nicyo cya ngombwa, kuko ntabwo waha inguzanyo umuntu utazi business ukwite. Ariko ni urugendo, ntabwo ari ibintu byihuta, kuko dufite uko dukora business bisanzwe. Umuntu araza afite ingwate aduha, afite business, afite account, tubona amafaranga yinjira kuri account, tukavuga ngo uyu muntu twamugenera aya ngaya kugira ngo ibikorwa bye bikomeze bizamuke. Mu buhinzi
ni ibintu bifata igihe ariko dufite commitment nka banki ya Kigali dufite commitment yo kureba ukuntu not only abahinzi babona uko bakora bagira service imari bagira ikofi tufite no bwishingizi kuko tuzi ko na leta yashyize gahunda yo gutanga ubwishingizi kuri ni crop insurance tubasha kureba natwe ukuntu insurance yacu yabikora hanyuma tukanabafasha kugira ngo bazamuke kuko kugira ngo productivity izamuke muri mu buhinzi abantu bagomba kugira imbuto nziza zibereye ubuhinzi bwabo bagomba kugira inyongera musaruro ifatika kandi muri quantity ihagije kugira ngo na productivity yabo iyongere so nibi dukorana cyane na Mina Green Arab ni gahunda y'igihe kirekire tuziko president nyakuba president wa Republika ashaka ko ibintu byihuta natwe turabishaka ariko no muri iyo nama namwijeje ko ni gahunda dukomeyeho kandi tuzashobora so muri uyu mwaka dufite intego yo hari gahunda imaze iminsi yo kuvugurura service cyane service z'ikoranabuhanga ni gahunda imaze imyaka ibiri irenga ikomeye cyane niyo twibaza ko nitujya kuri iyo system nshyashya tuzagira seamless services tukongeraho n'umutekano ku buryo bizatworohera gutanga service ku bantu miliyoni ebyiri eshatu ko systems dufite ni systems imaze hafi imyaka 50 ku buryo ntabwo ziri flexible ntabwo wagira abantu barenga miliyoni kuri iyo system so ni gahunda ikomeye cyane dushyiraho imbaraga nyinshi kandi yagiyeho mu amafaranga menshi ariko icyo tuba dushaka ni ukugira service nziza nkuko nakubwiye abakozi bacu nibo niyo foundation ya business yacu iyo dufite abakozi beza bitanga bafite ubumenyi bagerageza no iyo twagize ibibazo bageze gufata abakiriya bacu neza kugira ngo ibibazo byabo bikemuke vuba iyo ureba muri banki icyangombwa ni abantu hanyuma systems ni ibintu tuzakomeza gushyiramo imbaraga ku buryo mu myaka iri imbere tuzaba dufite banki ifite ubushobozi mu buryo bw'imiyoborere n'abantu mu buryo bwa system kuburyo nanone niba dushaka kujya gukora nani business hanze bizaba bishoboka ko dufite ubwo bushobozi niyo micungire myiza abashoramari bacu n'abakiriya bacu badutezeho so ni system ya core banking system yitwa ya Temenos ni company iri ku rwego mpuzamahanga ikora izo system niyo system ya mbere ku isi ariko nta kazi kenshi dutwara information from one system to another nta kazi tufite abantu barenga ijana babikoramo umunsi ku wundi bagakora na weekend no mu ijoro ariko twibaza ko bizatuha foundation yo kugira ngo beka ijye ku rundi rwego rwo gutanga service ku bantu barenga miliyoni y'abanyarwanda nibyo dushaka turashaka kujya hafi aho kuri miliyari mirongo itanu y'abanyarwanda kandi uko n'izi izindi business zigenda zikora usanga nk'ubwishingizi ubundi binjizaga amafaranga ya profit after tax ari hasi ya miliyari imwe ubungubu bamaze kugera kuri miliyari nyinshi bike capital nawo iragenda yunguka bigaragara na bike tackle nawo isigaye yunguka tubona ko mu myaka iri imbere izo company zose zagenda zikontributinga kuri iyo profit ya group mu buryo bushimishije kandi bizaduha n'imbaraga yo gutekereza ku bindi bikorwa twashyiraho